Kumwe hano n'abasore b'amafuti. Musore, mu bite byawe? Sawa, meze neza cyane. Umusore w'amafuti, ariko niko mvuze, nibyo se? Nyine ni Ikinyarwanda, ariko njye ni umusore w'ibogare, nta n'undi musore umeze nkanjye. Ejo bundi nahuye n'umugore utwite, nyine umudamu utwite tu. Ambonye ararira, ararira, isesemi iramwicara. None se habaye iki? Njya kumufasha nk'umwana warezwe, urabyumva. Ngezeyo araje ngo winyegere, nyine ararira cyane. Bamwe ntise: "Mami, ubaye iki kutwite kurira cyane ko bishoboka?" Ngo: "Ndakubonye nkumbura isombe." None se mami, ngiye ko nkubona sinkumbura akabenzi n'ukuntu ngana, wowe ukumbura isombe gute? Bityo urumva ko wenda yabonaga imifupa yanjye imeze ukuntu nari nambaye isengeri. Hagati aho ngaho ndi umwe mu bantu bari kuvugurura ibigendanye n'imihango y'ubukwe mu Rwanda. Ubona ko ntabwo abantu bagikwa Tunatembera, haguruka tugende tunatembera, ugende umbwire ukuntu uri kuvugurura iyo mihango. Ngo imihango barimo bagenda avugurura imihango y'ubukwe hano mu Rwanda, harazwi cyane. Ya, niko bimeze. Ubona ko muri ino minsi mu Rwanda usanga abantu bakwa amafaranga, ariko ukajya kumva ngo reka bavuge amazina y'inka. Kuko ati: "Se uravuga amazina y'inka gute? Wajya uvuga amazina y'amafaranga." Nuko mbega muri ubwo buryo rero nta mpamvu yo kuzajya umuntu bamuka 700,000 ngo nageze uvuge ngo hazarimo gaju, ngo zikabamo sine. Oya, ntituvuga ngo ni wo mukobwa we, ni yehe yehe yehe, ngo bagukoye 732,000, za bitanu ni 303, za bibiri ni 17, naho iz'igihumbi ni 25. Ye, nayo mafaranga yagukoye yayakuye muri banke, ntumbaze ingote, ubanza ni wowe yatanze, ahubwo bazabateza cyamunara. Ye, ngayo rero wa mukobwa, amafaranga waguzwe kuko ntiwakowe. Nuko kaba kameze. Kuri wowe uravuga ati iyo umuntu bamukuye amafaranga nta mpamvu yo kuvuga yo inka. Kuvuga amazina y'inka, kuko inka zavaga mu ifamu, none ubu ngubu amafaranga ava muri banki. Kuko ngo rero niba waba wavuze ngo wamuka amafaranga, ahubwo uvuga aho yavuye. Wenda nujya ujya uvuga ati ngo uyu musore inkono yagukoye yagurishije isambu ngo akunda gukwe, niba ari inguzanyo bivuga uvuga ati yatse inguzanyo ngo akunda gushake, ntumbaze aho azakura nyinshi, wenda hasigaye azaguteza cyamunara. Ye, urumva niba kandi ari ibintu byo kuvuga ngo umukobwa ni mwiza cyane, usanga ngo bavuga ngo umukobwa ni mwiza, no vuga wenda niba ari nk'uko umukobwa aba yariraburaga akaba yarabaye inzobe, uwo nguwo ugiye kumurata nk'imitoma mu bukwe uravuga ati wa musore we, n'uyu mukobwa wakunze yakuze yirabura, none dore yabaye inzobe, aho kumuhahira inyama uzamuhahira amavuta ye. Ibibazo. Ubusanzwe twumva uri unafite n'ubuhanzi bukaze cyane ubusanzwe. Ndi umuraperi. Umuraperi, iyo si yari rap kandi nayo? Oya, rap ni ngiye kukubwira. Nyagasani Mana, tukwigize ntabara, tukwigize gira humura kugira ngo ubuzima bugende neza. Mana, ubuzima burangoye, mbona ibintu byose byaranjanze, mu rugo uzabigenza, ariko hari wenda ufite kubikora. Yo. Nka gutya. Yo, gahita uvuga ngo yo. Yo yo man, yo man, iyi rap yanjye yari itandukanye n'iz'abandi, ni rap irimo impano yo kurira. Ubwo ni amaganya, za rap z'amaganya. Ariko n'abantu bashaka kubona nyinshi bajya kuri YouTube nyine yanjye. UTB ni ukuvuga ni UTB ni Kuri kaminuza? Oya, kuri YouTube nyine handi indirimbo Oya, ni YouTube. YouTube, kuri YouTube ukajya ahantu handitse amagambo mu mutuku, ugakoraho Subscribe, eh? Subscribe. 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 To subscribe. To subscribe. Gasana, ubundi Now. ubusanzwe mu mazina yawe bwite uri muntu ki? Mu buzima busanzwe nitwa Gasana Emmanuel cyangwa se MC Gasana. Ndi umu MC, nkora ibirori bitandukanye, nyobora ibirori binyuranye byaba n'ubukwe. Ariko bazabikira ntabwo ibi ngibi njya mbivuga, ni behind the scene, batazajya mu bukwe kugira ngo ntabasebya. Mba ndi umwana mwiza hariya, mba ntuje. Ikindi mvuga inkuru z'umunsi kuri radiyo, aho n'ibiganiro bitandukanye, ariko cyane cyane inkuru y'umunsi n'iz'abantu baba bazi, aho mba mbwira nk'abantu nkabwira aha mwihangane. Rero ndagira ngo dukomeze ku bantu ushobora kuba ukeneye kumenya ubuzima. Didasi yarakomeje, tekereza, urabyumva. Ntabwo byari byoroshye, turagaruka mu kanya. Ndacyari MC Gasana. Gasana, ariko iyo uvuze nk'iryo jwi uhita numva hari nk'abanyamakuru numva benda kuvuga batyo. Ahubwo ni njyewe nuko unyumvishe live, ujya unyumva kuri radiyo. Iyo numva gasa n'ubundi mba numva ari nk'umuntu w'ikibombi kinini. Ariko nibyo, nuko uyu munsi muri ino minsi ndi kuri regime, bambwiraga ko mfite ikibazo cy'umubyibuho ukabije. Gasana, urabyibushye buriya. Ndabyibushye cyane, reba hano nkukora wakoramo umusumari. Ya, niko yameze bade. Ikintu cya mbere ushobora nko gukora, hari ibintu byinshi byo gukora nko mu buzima busanzwe. Ushobora, ikintu cya mbere kimbabaza ni ukubona umukobwa arakubwiye ngo ari inyama, ukavuga buri munsi ari inyama, ukatinya kumusaka uzi ngo ni umukobwa ahenze. Ujya kubona ukabona umukarani yamutwaye, yamugize umugore, ukavuga ati "Nete wowe wagize uyu muntu wamugize kuri uwo mugore ko yavuze ngo akunda inyama." Kumva umukobwa mwiza ziriya mu isambusa, imagine, yizana. Utunyama mu Yeah, isambusa. Ari inyama mu isambusa, wowe waratinya uzi ngo buri munsi ni ukugura ikiro, yaziriya mu isambusa. Bamwita MC Gasana. Gasana rero ngira ngo tuguhaye ikaze kuri The Zoom TV 24, ngira ngo uzajya muri rusange tugezaho utuntu dushimishije. Nzajya nze nawe utuntu twinshi dusimisize. Gusa ikintu cya mbere cyo gukora ni subscribe kuri ino channel. Subscribe. Subscribe biyongere, kandi n'ikindi biramvuna iyo mutari kwiyongera. Mwiyongere kubera birasoboka. Abakobwa muri rusange urabasaba. Abakobwa muri rusange ndabasaba ibintu byiza cyane. Niba uri umukobwa uzi neza ukunda kwambara cya kibolo cya hasi, umeze kucha tu, niba ufite cya kintu cyaha, please, niba wamaze kubona umugabo mubwire: "Baby, muri iyo minsi ngiye kurwara morote," maze ugiye ukizugunye n'undi azajya ngo nuko wari urwaye. Ngo rero Gasana tugushimire cyane. Gasana, bye bye. Bye bye. Nongeye mbaye kuri hip hop. Nyagasani Mana ntabara, ndakwigeze wowe utureba, gira icyo ukora, gira icyo wumva ubigenzeho, tubone ko ubuzima bwaba bwiza. Hari icyo wakora, hari icyo wavuga, ariko wabigenza ari nuko wabikora. Kora subscribe kuri Desi Mutima 24, ibintu bigenda neza cyane. Bamwita Gasana rero, uriya akaba ari we muziye kuzajya mubana muri The Zoom TV 24, ati kuzajya aza abatere story cyangwa se ababwire utuntu twiza twinshi dusetsa. Ntimuzajye kure ya The Zoom TV 24. My name is Didas. Nizere ko rwose uyu muntu muzamwakira neza. Gasana mwamubonye ute? Muramwishimiye? Mwiteguye kumwakira? Kanda subscribe kugira ngo utazajya ucikwa udukomedi twiza twa Gasana. Icyo nababwira ni umuntu y'abantu ufite komedi kabisa. Kanda subscribe. The Zoom TV 24, iyi niyo channel ya mbere ya YouTube mu kugezaho amakuru adasanzwe y'imyidagaduro, amakuru ya politike, amakuru y'ubuzima, inkuru z'urukundo ndetse n'amabanga y'abakuze, urwenya na byenda gusetsa. Nawe utarakanda subscribe, kanda ku kamenyetso k'umutuku kanditseho subscribe kugira ngo uzajye ubona n'izindi video zitandukanye utasanga ahandi. Turabakunda.